Hello. Tabaro. Oui. Ariko ubu ngo nk'ubwo umuntu wakuzengereza gutyo utamwishe wamukira. We wakwica umuntu? Urazi? Reka manze nkubaze. We wakwica umuntu? Ariko umvuza ko ibyo nishakiye namwica. Ese witwa nde? Witwa nde? Banyita Cyana cy'intare. Igiki? Cyana cy'intare. Cyana cy'intare? Aho mu karere ka Ngororero. Izina ryawe bwite se ninde? Izina ryawe bwite ninde? Cyana cy'intare. Cyana cy'intare? Ufite imyaka ingahe se? 35. Ufite umugore? Yego. Wari wamukubita na rimwe? Ntabwo ndamukubita kuko ntabwo ayo mateka arayazana. Yari yagukubita we? Oya, ntabwo tugirana amateka, ariko ayazanye yabaho. Wahita umwica? Amuriye ko ibyo nishakiye. Umugore wawe muri kumwe se ngo umumpe? None se reka nkubaze. Nyine ndakubaza ngewe, umugore wawe muri kumwe umumpe tuvugane? Ntabwo twegeranye neza. Wamwica? None se reka nkubaze. Umugore aramutse akuzengereje wamukorera iki? Wamuhunga, wakora iki? Hanyuma wowe umuzengereje se nawe akwica? Yanyica nawe, yakwica nawe, yahita kwica vuba vuba. Muri make wamwica? Namwica cyangwa akanyica vuba vuba. Ujya usenga se? Ujya usenga? Erega isi yarahindutse. Isi yarahindutse. Nta mugore wumva yishe umugabo se? Nawe ujya umwumva? Njya mbumva rwose, niba turi kuvuga abagabo bishe abagore. None. None se nkubaze. Urasenga? Ndasenga. Usengera he? Banyagatolika. Padiri se ni ukubwira ngo uzice abantu cyangwa ajya gufasha gusengera akavuga ati rwose ibintu by'ubwicanyi ngo no mu byaha Imana yanga birimo ngo ntuzice. None se ntabwo uzi ko padiri ibyo bintu aho bikora? Ntabwo padiri agira ibikosa byiciwe. Ariko hari umenya ari shitani ihamagaye hano. Shitani. Ukuri da, umenya shitani ihamagaye aha ngaha. Umenya uri shitani tu. Reka. Ntese ongera usubiriremo. Umugore agize icyo akora wenda mutumvikana wahita umwica. Ushobora kutamwica. Yaha, ibyo nibyo shaka ko tuganira. None se nta bundi buryo mwaganiramo niba ari amakosa yabaye agakosoka? Yaterwa n'amakosa yayo. Bwira nk'ikosa yakora ugahita umwica ni nk'iriya. Ariko mukamubaza mutabara. Mbaza. Nk'ubwo ubyuka ukora aho ngaho. Akakubuza kugira utuki twawe. Utuki mbese? Utuki twawe. Ibyo wakoreye byawe. Ngira ngo ibi uri gukora aba ari ibyanyu mwese. Wirirwa ubikorera? Yes, none se umugabo nyamugabo aruhira urugo. Nudashaka no kubeshya noneho. Ibyo uri gukora byose. Nawe yakora iki? Ntarasi utanga mu rugo. Ntarasi utanga mu rugo. Ni umwana uhahira. Ariko uturanye n'abandi bantu cyangwa mutuye mu ishyamba? Abaturanyi benshi cyane. Baruta i Kigali. Hehe. Baruta bari ngaho i Kigali. Uzi ikintu ngiye gukorera? Ndabwira abapasiteri bagusengere kuko ibyo bintu bikurimo ni shitani yakwaritsemo. None se mutabaro. Ariko urabyemera ko shitani ikwaritsemo mbere ya byose? Kuri iki gihe abapasiteri wari wagusengera nawe. Warihebye pe. Ubu ntiwihebye? Ndaza kongera guhamagara tutari muri studio. Nkugira inama y'ibyo ugomba gukora kugira ngo ukire ibyo bintu kuko umerewe nabi. Ariko none banza wumve se. Iraterwa n'ubukene, banza umwanira akanyenyeri none. Urakennye? Cyane. Ubu ni ntagakanda ntunyica. Umva se. Umva reka nkubwire. Reka duhe n'abandi ijambo ibyo byose urakurikiye babanze bakugira inama, sibyo?